Ngawumusubiza nk'umugabo wawe. Yo. Oh nzovu. Nzovu ibarusha uburebure. Ibarusha. Ah, rakasura amaskript ndayish. Oh nzovu, nzovu ubarusha uburebure. Nzovu ubarusha ubudahangarwa n'ubugabo. Nzovu rwose ubarusha ubugabo kuba atari ubutumbi. Oh man, nzovu Imana ishimwe ko yakumaye. Ubugabo bwanze kumaze neza. Oh man, mana mana. Ndakaranso. Amuhonza umunwa. Nk'inyoni gabarira ndi noneho. Ariko nuvuze ndibaza. Ndagwana kurase. Ndabona bona hanagura ariko nyina urantunguye muri kigarirega. Wo bayita muke. Amata. Shanzovuye man. Inka imye? Eh, inka yakamaga ariko namaze kwima noneho yari. Bayita amatezana. Yego. Yego nanone. Amatezana. Amatezano. Nganyine dukosore, dukosore. Dukosorwe n'iminsi wangi wiheze. Reka rero nanone tubaye ikaze abakunzi ba Olivia TV Show. Aho muherereye hose, abari i Rwotamasimbi, abari muri Afurika, abari mu Rwanda, abari hirya no hino hose, tubabwire tuti amahoro n'imigisha bitangwa n'Imana bibane namwe. Ndi mu nzu Rwanda Leonari Apotre Manase, nkaba ndi kumwe na Nyirinyota, umurima w'umuceri, umuvovo, insina yaboze, inzovu, abasuhuza nawe. Ini nshyushyu. Inzovu ugafata amata ngo ushake kuyatesha agaciro. Gute se? Amata ni urundi rwego, amata ni amata. Niyo mpamvu bavuga ngo umuntu afashwe neza nk'amata y'abashyitsi. Nta kindi kinyobwa wagiranye n'amata. Amata si ijambo ry'Imana rivuga ngo mu ijuru n'igihugu gitema amata n'ubuki. Amata n'ubuki. Ubonye gupfupfuka nk'ikinyabwoya, ntutume ntukana ndi umupasiteri wa Nturi. Uri pasewe ubwo ugiye kwigira ngo gitwaza imasoro kwa uragira mu pasewe imasoro amasoro ze tuzi ko ari kwa mama Queen wirgurara gukundaye abwo tu nahande wavuga utavuze imasoro tubwire YouTube channel Olivia TV Show ndamusoje abantu bita muri America bita Chicago peace peace mukobwa wanje mabuja kandi wawe mabuja wanjye ndabyemeye yego yego ndimo kunywa none banza rusa imbabaza abantu beshye ko ari amata none se impamvu wibeshya umukobwa bita Mishu twe turi kumwe ryari muri aka kanya yego twe turi kumwe ariko yarwaye indwara bita agakanzu agiye muri tuwete kunya none bakuza gute n'amata se ariko iyi nturi yarapfuye ajya kugenda mbwira ngo arimo kunywa inshyushyu niyo mpamvu nayisigaranye nyine warapfuye cyangwa wapfuye agira urusororo Yesu ushobora kuyu uhagaze nzovu wawe uzapfuryamye noneho nako wabaye ngo upfukamye ugendera hasi nk'umuserebanya abandi urapfa nyine sanswe ngendera hasi n'ubundi ntiwanye n'ubutaka wowe wowe muremure ese ubundi reka mwe pasemana imvura igiye kugwa ari ngiyewe nawe ninde imvura igeraho mbere yaterwa naho nese mba ndi mu nzu yangira hwite oya keza turi ku gasozi imvura iratunyaza ku gasozi kwajya himbwa nkawe utagira naho utaha naba ndi ku gasozi mpakora iki ubusa nturi ku gasozi anga uce uri mu nzi wawe nakwigwe najya kuga iramutse igwe se hano mwana ataha mu rugo nese urahagira si wawe wahagiye imvura itakunyaza wowe ugira ugira iwawe se udafite mitanu ngiye ugira indabo ibihonga warara he aho ugira amahirwe agira uwindi aho arara kunda nzovu ngaho izi nkweto nizo waguze tuvugisha ukuri ariko se uramfata akaguru oya nizo waguze kambi kuwe paste manase nibyo nzahora nkubwira nko ndi fly nyanza mvi rimwe na musinga muzahora twese tubafite reba nzovu musinga ari mwene nde buretse musinga ari mwene nde nyene musinga ntago berwa papa wa yari musinga yuhi wa gatanu akaba ari mwene nde inde mwene nde nuko nzi ko yari mwe na Rudahigwa na Kigeli Rudahigwa yari afite umugore bita Gicanda w'iwacu i Nyanza y'Ubutare mbese wanuriwe ndakubaza nyine ndi kukubaza abanywe musururu tuzaba tubashyaho mbese nzovu izi nzara zabaye umukara wavungaga amamera banami inkweto oya njye si nkuramo inkweto kuko waje wabyiyemeje nubwo mbere nzovu abantu babona n'ibirenge by'ahantu nyine ndakubaza wavunze amamera wasizeho wakoze muri kaburimbo utambaye bote yayinze ariko manasi pate manasi reka nkwisabire ibyumba ni Nyanza ariko Inyanza naho habaye umusoro ntabwo uri kunsubiza uvuze ngo cyabya nyine izi nzara zawe zavunze amamera byagenze bite njyewe
Amamera se ko bashyiraga ivu cyabakakoshe twiye ducyamo ibirenge uko ibyo tubiveho none izinkweto nizande muri babakobwa bawe izini zande izinkweto kantubeshye izinkweto nizo mu mama bamwita mama Emma haje mama Emma none mama Emma afite umugabo ufite itubicano bita Musana niho nsigemba muri imisi mama kunera kurukanye se nise mama kunera nyirukana ngiye kwa mama kunera nyiruka gike mama kwini ninda yanjye ngiye nshake cyose yego none kuri ubu mu gihe utariyo wari gukora iki igihe ntariyo ndi mukura kwa papa Emma afite madamu nagiyeyo nambaye inkweto zifunze uti ahita mwitsa inzovu niba nibyo bigomba kuruhuka ibigomba kuruhuka Amutudukwetu muri make warabyemeje no gusembera no kuzerera naho ugira gusembera gute se ugira amahirwe none umusembeza agira aho aba nese abantu kandi uri uriyo nk'umu wagiye mu rugo rw'abana mbese kuko byanga kundura baruta enda baruta uriyo nk'iki bamfata nk'umusa bivuze ko Kigali bisa no kujyana impamba hari ikintu wagendanye cyangwa wajyanye urutwe gusa n'uburayi ubu papa yema na mama yema kubyuka akagutekera mu bana igikoma cy'umuntu bandusha ubushobozi none se ntabwo uri kurwana nabo abana babo abo bayema ntabwo kugenda ukabajya kubatangwa igikoma cya mugitondo muri telefone oya ubwo se kugenda ukabasaba uruhushya ati bana manyenda agendaje uri kuvuga ngo noze iyo ngiye mba ngiye ariko biba ngombwa ndabibabwira bivuze ngo se amafaranga wenda ubonye nk'umunsi amafaranga ushobora kuba wahabwa umunsi urajyana kwa mama Queen urajya kwa mama Emma ni mama Sandrine urabigenza gute yajyana kwa mama baribonye ariko sha indwara ya gaga mureka mbwiye pase mana se indwara bitaga kanzu nimbi cyane ndo ansege cyare kiri mu inshushyu ariko mbwiye ngo cyo inshushyu nuko akwimwe najya wajya kudusebya wajya gusebya abantu amata kagomba kubaha gafatwa neza urafata urushunga ndushi inka twaziragiye inka twakoze iki utangiye kuzajya uvuga mwara siragiye kuvuga ngo urakoraje ishu wewe ashabaraje ubwenge bwawe nimba se uteme ko ari inshyushyu kuki wakiriye iyi ntago ari inshyushyu nyine weye aremera ko ari inzoga iyi yemera ko ari inzoga oya ngo yego uremera ko ari inzoga nemera ko ari inzoga ni iki nurushunga ndushye nonese ko ari inzoga ya pomme niji ya pomme ayo inzovu yasomye umusari kirato umusari iki wumva isari iki yewe ni inzoga nayo ndivuga ni nta yirubunwe uremera ko ari inzoga wo kamera ko ari nishorega wikwirwa bihagararaho wenda akwa mugani byateye gusora nkaze bya kanyanga iyo urufurutse nkaje kuri wowe ubuka muta waragiye inka vuga amazina y'inka amazina y'inka ushyemo n'igikobwa kobwa niho tumenya ko waragiye inka mishahisha mu gice cyane amara byose ndabizi ngo bivuge ze turebe vuga nta kibazo sa murashaka mvuga ngo igi mvuze igikobwa kobwa iki gikobwa kobwa kivuze urangiza urangiza n'umuntu wanjye vuga mu nje nararagiye wala mushaka kunyini amazina y'inka ngavuka mu mutara niko niba wararagiye amata y'inka yimye bahita ngo iki amata y'inka yimye bahita warapfuye inka se imana inka yatetse arye iragira inka yatetse ngira iki bayita ndayibagiwe mana maze ijya muri Kigali rega wowe bayita ngo iki amata shanzovuye mana inka yimye inka yakamaga ariko namaze kwima none we yarimye bayita amatezana yego amatezana
Yego. Amateza no. Nganyine dukosore, dukosore. Dukosorwe n'iminsi wangi. Yese. Uduhaye. Uyu wo mu majaru kubaze. Niko. Amaki. Ako cece katakubwira umusururu. Niko. Ngatubwire. Ndikukubaza. Ayatubwire. Nasanze ako baretse. Nzova koza ikibazo cy'ubwenge, nkakoza ngiye ikibazo cy'inyungura bwenge. Nzova ati ikibazo cy'ubwenge, nkagira ikibazo. Я не знаю, что я не знаю. Барабуджия. Усадьте кувыганго, я рабу гечари. Я не знаю, что это такое. Я не знаю, что это такое. Я не знаю, что это такое. Не магазин. Не бушера.
cha cyiciro cyo kuba wowe ujya kurangura ukazana ukagenda ubunza bunza wikoreya Zobara kanavuze yawe ni butike ni busheri nari matasiyo ni nikenka ye oya nge nago ntigendana ariko abayisanga baje kurebya umva aravuze ngo ntabwo iri wayigendana ahubwo ababwira hwiri bakaza bakayisanga reka mbabwire mwabagore mwe mugendana yabo te cyanyi dahomba umunsi babishyuje hari TV yabazaba bakuraho nimbucuruza ku gihumbi babavana inote y'ijana yinjire mu isanduku ya leta ako nzovu ahantu ugeze kwishyura ahameshe nishyura nga ku iduka bagendana ni ibihumbi 10 mu gihe kingana iki cy'umunsi wose ijoro naho hamake burundu nangahe umva nzovu ni igihumbi 10 igihumbi nayo kibaho igihumbi kandi ugabara nakugarurira aya nago bangarurira ubwo ndashishikariza leta igibaka TVA ndabivuze ngiwe nzovu nzovu ugeranije amafaranga maze utakaza yose hamwe kuva wamba atangira pate manasi we aramutsagarutse nakubaka inzu mu mujyi wa Kigali ni hanga maze utanga cageze nko muri miliyari imwe mu ndangamirwa oya muri butike zigenda mu ndangamirwa nzovu ukoresha condom nese muri butike bagendana kubugiye kugura kondomu ahubwo tuzisangamo bazicuruza muri abo tike bagendana ikibazo ntabwo ngo ubashije kuba wazibuza ahubwo urayikoresha hari n'umuntu uba uyibona no ku gitanda cyiwe ariko ntayikoresha urayikoresha ngenda byiza ukuri twe turi muri butike bagendana muzanyemo ngo pridas azikoresha iyo butike bagendana se uri ku miti katurebe ku miti ni muriho imiti ni imuntu naga imiti iri kuri nzovu ahubwo nimba utagiye kunywa imiti wowe urwaye indwara bitaga kanzu ariko akanzu kanya turaje turagutegereje ngabona mwe tutaga kanzu sone mishwari ibi cyo yari ibintu bya mane nago ndwaye agakanzu se nigeze mbabwira ko ndwaye agakanzu urwaye agakizi muri boti akajipo ngo muri boti ke muri toilet tumazamo amasanga ngaye Ndovu rero. Ndovu namwe tandamwe n'ageye kuri toilet. Ndovu makuru n'ageye kuri. N'ageye kuri commande nagukoreshereje. Abantu ntimunyurwa. Ngiye ngo ngiye kugutamo, nageye kuri commande higeze, none ngo mvuye muri toilet. Umva. Iki kumva? Hano kuri hotel teke cuisinier, cuisine cyangwa cuisine. Cuisine na iri hano nabwo iri hariya. Iri he? Hano. Ndovu rengo mama dakoresha gakingirizo. Uduhari twose nitwa bangabo. Hari mbwa mbaga kingirizo zo kubiza. Uzabazure aho nzi bazika nta mbwa mbaga kingirizo. Ariko buri ya nturebe ngaho tubira aho ura kingirizo. Eh. Se imbwa yambaga kingirizo. Ibese buri ya imbwa izubwenye kubyo yakwambara gakingirizo. Niyo mpamvu uri tukamba. Ngo yakambara. Ntabwo akamba. Nge ngambara kuko mfite ubwenge sibyo. Ndabufite nyine. Ubuhe ako nabwo bwa bugereranije. Nuru kuna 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 ku ruhande. Eh, aba yatsinze. Ukunze bajye usa nk'abakobwa ari. Ukunze sahita humba. Ngo jugumira. Ndovuna ze kubyina. Haranderutse ko turi gukina nzovu ari kubyina. Abyinisha kabuno kandi imbeba y'inzungu. Eh, aho kugira ngo mbyina ne n'imbeba y'inyarwanda nge nabyina ne. Ngo byina ne. N'imbeba yiburaye. Oke, n'iso nako nzovu. Shaka umutoma mu mwizi utomoye. Utere mishu dispose ke. Oya nyine dispose ko. Patse manaseka. Mbabarira nk'ijambo rimwe kugeza ngo mishara rwaye oya nyine twirengize ko rwaye ushaka ikintu cy'umutoma nibura wafata nk'iminoti nk'umuntu tumwe umutoma sa kubwira umuntu gukunda nyine uri umu acteur ndabizi mishara yarambwiye ati ngo nuza no konsanza nguzara muri salon ndere mu cyumba kandi shyiro ingufu kugira ngo utinja mu cyumba cyanjye sibyo nabi umutoma wakwirwa ubona Shawa ntaye umutoma ku. Umutoma. Usore maze imisi na muntu neri uri kuntera umutoma. Meshungu. Reka ngumubwire. Mugure nkunda. Mugure nkunda. Ese barakaye musekero wa nturi munamura mu maso. Mugure wa uri kumureba hariya hasi. Nese muri mu maso musekere ngaho umutoma. Mugure nkunda. Nzagukunda banze baganye. Nakubonye abaswa bahengereje. Icyo nsaba Imana no kugira ngo indwara rwaye yagakanze banze ikire. Sibyo. Kandi ndagusengera mu izina rya Yesu Kristo Patri na mwana w'umutagatifu agakanzu gakira agakanzu kaba yagakanzu Oke mushungwa no musubize ngaho musubize nk'umugabo wawe umugabo mwiza yo oh nzovu nzovu ibarusha uburebure ibarusha ubutsinda ah ayaraka sura muskripti ndayishe
Nzovu, nzovu ubarusha uburebure. Nzovu ubarusha ubudahangarwa n'ubugabo. Nzovu rwose ubarusha ubugabo kuba atari ubutumbi. Oh man, nzovu Imana ishimwe ko yakumaye. Ubugabo bwanze kumaze neza. Oh man, mana mana. Ndagaraso. Amuhonza umunwa n'inyoni gabarira indi noneho. Ariko nuvuze ndibaza. Ariko guhanagura se? Kigawe. Nzovu nabona hanagura ariko nyine urantunguye nawe. Utubwa nka tubiri ubwa bwo bubugana nka bubiri hari kandi kaba nabo amagango buze se oya umwe ko ati buri abo bwana ubuganda uvuga ko n'umwiki nati na ugiye kuntuka watwa tubura ubugana ubwanzo ngese mbaye ubuga nacyo navuga icyo gihe nyine ziba yari izawe ngimbwe ni imari aya agenda nawe nawe ubwo bubuga nawe uzamuka urati ubwo bwa ari ubuganda wewe ufite ubuga oya na ufite ubuga bwo nka burindwe bwo bubugana nyine Bravo, Bugan Ugand. How have you missed? Eh, the Cambase, Chivas and Micho, Aga, Chinur of Gandhi, Changa Chob Gandhi. I got it. Kigezaho umugenzi hari umugenzi n'umupolisi kandi urabona umugenzi ashaka kwana kwa steri agahitagarika kugira ngo yakwa setwore wa mugenzi kandi umupolisi agomba guhagarika kwa steri muri abo bose ninde uzahagarika iyo modokari arakubaje ngo imodoka igiye kugera kurarete hari umugenzi ari hagaritse n'umupolisi ari aha nawe ari hagaritse kandi kukiraje arahagaze muri abantu ndo yihagaritse ninzu zahagarika imodokari hari umupolisi n'umugenzi n'umupolisi ubu yihagaritse nese kuki umugenzi watayihagarika kubose bazamuye amaboko bose umva bajya gucya ngende umugenzi reka nkwereke reka umugenzi reka mbikubwire oya bose barahagarika nese bo nisho uhagaritse uhagarariye ku cyapa icyapa kirani kwa sera parikanga umugenzi ahita azama akaboko agahagarika ya modokari n'umupolisi nawe ahagaritse imodokari muraba ninde uzahagarika imodokari ngende uva ari polisi umusubize umuntu uzahagarika imodokari ni umushoferi utwaye iyo modokari kuko niwe uhagaye kuri fureye izahita ihagarika uri umuhire reka dusore gutya rero tubabwire ibyacu nakagaruka kuri olivia tuyishe mukore sabusikoribe mutarayikora musheyaringe mutere komenti batibagiwe munatubwira abandi mukeneye mwumva twazashyira muri itsinda amakuru abagereho igihe yego tukirekura ikiganiro gusa gihita kibageraho byihuse.